Amahoro muryango wanjye, amahoro mwese abadukurikiye, amahoro nk'uko Yezu ayatanga, nk'uko Yezu ayabifuriza. Nongeye kubashimira mwebwe abaduteze amatwi, nongeye kubashimira mwebwe abakora ku ubutumwa, abadufasha gukora ubutumwa musangiza ibiganiro, kandi namwe ubwanyu mukora subscribe komundi. Nagira ngo nongere mbasuhuze umukoranabushake Muderi Ascension. Uyu munsi nagira ngo tuganire, twibaze ni gute twaba umwavoka cyangwa se twaburanira Yuda na Petero. Iyo dusomye muri Izayi 33:3 haratubwira ngo nengeye imizabibu mu muvure, nyamara nta muntu n'umwe waje kumfasha. Nararakaye ndibata abatuye amahanga, nagize umushijinya ndabaribata, amaraso yabo yimisha ku myambaro yanjye, imyenda yanjye yose irahindana. Aya magambo dusanga muri Izayi 33:3 yerekana ko Yezu ari we ubwe wikijije, ari we ubwe wirwaniriye, nta wundi wamufashije, habe n'uwamuhaye urwara rwo ku rutoki kugira ngo amufashe kurwana na shitani. Yezu rero niwe watsinze. Yezu niwe utsinda ikinyoma, niwe utsinda n'urupfu rw'iteka. Ndetse iyo niciye hasi ndidunda nkavuga ngo ndinzwe n'umugabo w'imbaraga. Hano hejuru barimo tubwira amaraso, barimo kutubwira amahanga, barimo kutubwira amaraso yaguye ku mwenda we. Nta kindi barashaka kuvuga. Amaraso hano muri Izayi 33:3 asobanura ikinyoma, asobanura ikibi n'ibyagikurikira byose. Kera nkigira amaso yitegereza, najyaga mu muhimbazo wo kuwa gatanu mutagatifu. Ni umuhimbazo uteguye neza kuko ni inzira y'umusaraba n'ibindi byose bijyana nabyo. Nyuma nkaza kubona abantu bamwe bari mu kurira. Icyo gihe navuga abandi barancitse, kandi uyu munsi nabivuga. Ariko uyu munsi iyo ntekereje cyangwa se iyo mbyibajijeho, nishyiramo ko abantu bafite impamvu zabo zo kurira, kuko ntabwo nzi ukuntu barizwa n'urupfu rwa Yezu. Wenda rimwe na rimwe badashobora kurizwa n'ibibera imbere yabo, ibibera mu ngo zabo, ibibera mu baturanyi babo cyangwa mu bihugu byabo. Ariko nanone ndereka mbagarukire kubera iki? Kuko iriya minsi 3 itegura Pasika mu Bagatolika iteguye neza ku buryo ifasha n'utarayijyamo, niyo yaba atari umugatolika, ndamutumiye azajyeyo, hari ikintu bizamuhinduraho mu kwemera kwe. Ariko nanone abenshi bameze kimwe nanjye, ntekereza ko tuba dushaka kwigarura mu nzira, tukugira ngo twigaruze uburangare tuba twaragize umwaka wose. Kuko rimwe na rimwe hari abajya mu gusenga inshuro 3 mu mwaka, ni ukuvuga habaye ikirori, habaye Noheli cyangwa habaye Pasika. Murumva ko ari inshuro 3. Nyamara kandi iyo dusomye muri Matayo 26:41, Yezu yongera kutubwira nk'uko yabwiraga intumwa ze, ati nimube maso kandi mwambaze kugira ngo mutaza kugwa mu gishuko. Umutima w'umuntu uharanira ibyiza, naho umubiri wo ugira intege nke. Ni gute waba usenga 3 mu mwaka nk'uko nabikoraga cyangwa nk'uko mbikora, ukumva ko umubiri wawe udafite imbaraga nkeya, ukumva ko umutima wawe nako udafite imbaraga nkeya? Ahangaha twibuke ko Yezu yabibwiye intumwa ze hari bagiye gusenga kuri Getsimani. Yabibabwiye gatatu kose abasaba gusenga, gatatu kose agaruka agasanga basinziriye.
nanjye uyu munsi gatatu Yezu aransaba gusenga, gatatu Yezu aragaruka akansanga nsinziriye. Mwibuke ko uriya mubare gatatu iyo ukoreshejwe baba bakubwira yuko icyo kintu kidasubirwaho. Ntibisubirwaho ko tugomba gusenga, ntibisubirwaho ko dufite imbaraga nkeya. Niyo mpamvu rero uyu munsi umuntu umbwira ko yagezeyo, ko yakiriye agakiza, ko ibintu byose azi uburyo arwana na shitani, njyewe uyu nguyu murebera ku rutugu, yewe nanjye murebana agasuzuguro, nkigendera nkamugendera kure. Namwe bene aba bantu mubagendere kure kuko batuma murushaho kugwa. Gatatu Yezu adusaba gusenga ni ukuvuga ngo ntibisubirwaho, nuko bigomba no kumera. Gatatu Yezu adusanga twaguye ntibisubirwaho, turi abanyembaraga nkeya. Ibigeragezo tubibamo umunsi ku munsi kandi ntidushobora kubitsinda igihe cyose tutirekuriye muri Yezu Kristo. Nibyo rero nahereyeho mbabwira muri Izayi 63, Yezu we warwanye wenyine agatsinda ikibi, we warwanye wenyine agatsinda ikinyoma, niwe ushobora kudushoboza natwe kuva mu bidushuka. Ibyo ni nabyo nanone dusanga mu byahishuwe 7:14. Ubwo Yohani umumarayika aramubwira ati, ndamusubiza nti shobuja niwe wabimenya. Nawe arambwira ataba bavuye mu magorwa akaze, bameshe amaraso yabo, amakanzu yabo bayezereza mu maraso ya ntama. Iyo batubwiye amagorwa muri Bibiliya, ubwo muzana bisanga muri Matayo 24 cyangwa se muri Luka 21. Iyo batubwiye amagorwa akomeye abana b'Imana banyuramo, ni igihe tuba twugarijwe n'ikinyoma, tuba twugarijwe n'ubukozi bw'ibibi. Ari ikinyoma uyu munsi nzi yuko aho ukandagiye hose ugikandagira hejuru, ari ubukozi bw'ibibi uyu munsi busigaye bwariswe cyangwa se bwariswe icyiza kandi bwarahawe intebe. Ngaya amagorwa akomeye Bibiliya ibitubwira, ngaya amagorwa akomeye yugariza abana b'Imana. Ariko nanone tugomba kumesa amakanzu yacu mu maraso ya ntama. Amaraso ni ukuri dusanga muri Bibiliya, amaraso ni ukuri Yezu atanga. Ubwo rero amakanzu tugomba gucisha muri uko kuri niki ni ukwemera kwacu. Ukwemera kwacu kugomba gucishwa ku kwemera kwa Yezu, ariko dusanga hehe muri Bibiliya. Ngiki icyo bita kumesa amakanzu yacu mu maraso ya ntama. Biriya rero byabwiwe intumwa, ndavuga gusenga gatatu. Bibiliya byabwiwe intumwa kugwa gatatu, byabwiwe intumwa 12. Nababwiye kuko nzavuga umubare nzagerageza kusobanura, nagira ngo bamenyeshe ko 12 gasobanura ibintu byose bigize kiliziya cyangwa se itorero. Ibyo bintu bikaba biri mu rwego rw'urukundo n'ukuri, byose biri hamwe bihagarariwe n'umubare 12. Izi ntumwa zari 12, ubwo no kuvuga ngo kiliziya yose cyangwa se itorero ryose. Ariko twebwe icyo twasigaranye ni ikihe? Ni ubugambanyi bwa Yuda. Nicyo kintu umuntu ahita yibuka iyo bakubwiye uriya munsi. Nta Yuda unduta, nta Yuda uruta abaturanyi banjye, nta Yuda uruta idini ryanjye, nta Yuda uruta leta y'igihugu cyanjye. Iyo ubitekereje gutya uca bugufiya ugasenga kandi ukamenya yuko ufite imbaraga nkeya. Iyo twibutse ibyabaye uriya munsi nanone dutekereza ubugwari bwa Petero. Naba nawe
yarakurikiye arinda ageraho shebuja acirwa urubanza, naho twebwe cyangwa njyewe narekuye kera. Naba nawe yabonye akanya ko gusaba imbabazi. Uyu munsi twebwe gusaba imbabazi ni icyaha gikomeye cyane. Naba nawe yaraguye arahaguruka, naho twebwe aho guhaguruka ahubwo dukomereza imbere, dufatiraho mu kibi. Nyamara iyo dutekereje uriya munsi, abenshi ntabwo tuvuga ubutwari butavugwa bwa Yohani na Mariya. Barahasigaye bacecetse, barahasigaye bumirije kugira ngo badafatwa, ariko barahasigaye. Ni nayo mpamvu ari bo barazwe urukundo. Ibi wenda tuzabigarukaho. None se abandi 9, ubwo murambwira 8 kuko Yuda yari yavuyemo, bari hehe? Abi 9 ni njyewe nawe, abi 9 niyo miryango yacu isenyuka twiyanduriye kare. Abi 9 ni abo baturanyi bacu bahohoterwa, twebwe twaruciye tukarumira. Abi 9 ni iryo dini rihinduka indiri y'ubupagani, tugashyigikira tugashyonyagiza. Abi 9 ni izo leta zihinduye ingona, ziturya zikarya abacu, zikarya ibyacu, twebwe tugaceceka, tukaruca, tukarumira. Gusa uruvuga undi, ubwo nanjye ubwo muranyumva. Nge iyo mpaba iroroha, nyamara kandi ndahari, kuko uyu munsi ndahari, uyu munsi urahari, uyu munsi turahari. Ese dukora iki? Ese ntabwo twaba dusinziye nka ziriya ntumwa zari zaherekeje Yezu? Ese ntabwo twaba turimo kugambana nk'uriya Yuda? Cyangwa byibura twaba turimo dupfa nka Petero dufite inkota yacu? Cyangwa se nanone twaba ducecetse turimo tubitura Imana nka Yohani na Mariya? Byose tumenye ko ariko twatsindiwe n'umwami ukomeye. Nta mpamvu yo gucika intege, nta n'impamvu yo kwishyira hejuru, kuko ari we wenyine ushobora kudutsindishiriza. Nyagasani Yezu, tugirire impuhwe kandi uduhe umukiro wawe. Mugire ibihe